Mbacire umugani mbabambuze umugani: n'uzaturuka ikantarange azasanga ari ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzivure. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba, hasigaye inka n'ingoma. Umugani wa Kazarusenya. Umugabo yazanye umugore, babyarana umwana umwe, bamwita Kazarusenya. Biratinda umugore arapfa. Amaze gupfa, umugabo ashaka undi mugore. Umugore ngo ahagere atangira kuzira umwana Kazarusenya, akamuvugisha imirimo, akamuburagiza, akamubuza amahoro. Umwana arashwiragira muri pfu na ruguru. Umwana amaze kuba inkumi akajya agemura amata. Mukase yunguka inama yo kuzagurira abazamwica, muzahitana n'umukobwa Kazarusenya. Umunsi umwe Kazarusenya agera ahantu h'amayira abiri, ubwo yari agemuye amata. Nuko haza agasiga karamubwira kati: "Yewe Kazarusenya, uranyure muri iyi nzira yindi, kuko iri wari usanzwe unyuramo abanzi bayigutegeyemo." Umwana anyura muri ya nzira agasiga kamubwiye. Yataha mukase akamukubita, akamubuza amahoro, agakubita agatoki ku kandi avuga ati: "Amaherezo nzakwica." Kumwica byanze, ashaka uburyo yamwicisha. Umukobwa bugacya akajya kugemura, nanone agasiga kakamubwira kati: "Iyi nzira ntuyinyuremo, ahubwo unyure mu yindi, kuko iyindi y'abanzi bayigutegeyemo bashaka kukwica." Bimaze iminsi, mukase abaza abo yaguririye ngo bazice uwo mwana, ati: "Ko mutamwica mubuzwa n'iki?" Abandi ngo: "Ntamwohereze, ngo bamwica batamubonye. Mbere azamwohereze bamwice." Nawe ati: "Nzamwoherereza ejo." Bukeye umwana aragenda, nanone ageze mu mayira abiri, agasiga karaza kati: "Waramutse, waramutse yewe Kazarusenya?" Ati: "Naramutse yewe gasiga we." Karamubwira kati: "Iyi nzira ntuyinyuremo, ababisha bayigutegeyemo." Ku wundi munsi rero agasiga karamubwira kati: "Maze rero uzamare kabiri utagemura, kuko nzaba ntahari, nzaba nazindutse." Kazarusenya yanga kugemura, ariko mukase aramuhata ati pfa. Nuko umwana apfa kwiyahura nyine byo kwanga gusuzugura mukase. Umwana aragenda, akigenda agwa muri cya gico mukase yari yapanze, umwana baramwica. Agasiga ngo kagaruke, kabunga hose mu kirere, kabura umukobwa. Ngo kajye kubona, kabona ahantu hari ibindi bisiga bibiri, nako byari byinshi, niko kajya kugenda kabisanga. Kahageze kabona ni amagufwa ya Kazarusenya, ibisiga byaramuriye kera kera. Agasiga gafata amagufwa ya Kazarusenya karayateranya, kamaze kuyateranya karamuzura. Ubwo se nawe akaba yari amaze iminsi myinshi yarayobewe aho umwana yagiye, yaraburiwe n'irengero rye. Agasiga kamaze kumuteranya rero kamushyira nyina wabo, kamutekerereza uko byagenze n'ukuntu mukase yamwicishije, kati: "None nguyu, uzakoranye bene wabo maze bose bamwereka." Nuko umugore akoranya bene wabo, baraza, abereka umwana, ababwira uko mukase yamugambaniye bakamwica, nyuma agasiga kakaza kumuzura, bose barumirwa. Bahera ko bica uwo mugore w'umugome. Si igihe wahera hahera umugani. Ni irihe somo ry'ubuzima twakura muri iki gitekerezo cyangwa se muri uyu mugani? Biragoye kandi biba bisaba izindi mbaraga zindi, biba bisaba ubutwari kurera umwana utabyaye, ariko kandi no kugira ngo nanone umwana nawe akwiyumvemo nk'umubyeyi. Ntabwo waba mama we, ntibishoboka, nawe ntiyaba umwana wawe nk'uwavanye abyaye mu nda. Ariko ababyeyi beza barabigerageza, abana bakabafata kimwe, umwana ukamuha icyo akeneye nk'uko n'abandi bagikeneye, cyane ko aba yaragize n'ihungabana ryo gutakaza umubyeyi cyangwa se bose. Umwana nawe akaba umwana rwose, kumwe ngo umwana niwe wiha ingobyi, umwana nawe akaba umwana udasanzwe, akitwararika ku buryo utajya mu rugo ngo umenye ngo uyu bamutandukanye n'abandi bana. Bibaho rero, nubwo nawe mvuze ngo biragoye, ariko birashoboka. Ibigoye byose siko biba bidashoboka. Aho usanga mu rugo ari uko twakagombye kubana. Abo bana uba ubyaye, wowe mugore uje muri urwo rugo, wowe mugabo ugiye kwinjira mu rundi rugo rw'ahandi, abana uhasanze, abana usanganye mugenzi wawe, ukabafata nk'abawe. Bana namwe murerwa na ba mukase, murerwa n'abagabo baje kwihuza n'ababyeyi banyu, ni byiza kubabera byose, ukabereka urukundo, mukabubaha. Aba ari ababyeyi, kandi iyo umubyeyi umwubashye burya nawe akumerera neza, kabone naho umwe muri mwe, yaba umubyeyi uwo twakwita mukase cyangwa se umugabo wihuje na mama wawe agasanga wari uhari, cyangwa se naho umwana, naho umwe muri mwe yahemuka, ariko ku ruhande rwawe uzaba inyangamugayo. Irindi somo twakora muri uyu mugani rero ni ukudahemuka. Ubuhemu Abanyarwanda barabuziraga, bakabwamaganira kure, bagashishikariza buri munyarwanda wese, buri muturarwanda wese kwigengesera. Habagaho n'icyo bitaga igihango. Igihango ni uburyo bw'umubano ukomeye kandi wimbitse Abanyarwanda bagiranaga, bagacana indasago, bakanywa amaraso ya bombi, bakirasa indasago, umwe akanywa amaraso y'undi. Hari n'undi muhango nyine wabiherekezaga, hanyuma uwagiranye igihango n'undi, uretse nawe n'abazabakomokaho ntibazagirirane nabi. Uyu munsi ufite akazi ukora, icyo ni igihango gikuru gikomeye. Gikomeye ufitanye n'umukoresha wawe, ko azajya aguhemba ariko nawe akaguhemba ibyo wakoreye. Ko nawe niba ushaka ko abakozi, uri umukoresha, abakozi bakoze bateye ipera kuva ku wa mbere kugera ku itariki ya 30 cyangwa 31 z'ukwezi gusoza, nawe b'inyangamugayo bishaka kubahemukira. Iyo minsi yindi yose bazaho nta handi bajya gukora, kandi baba basize imiryango inyuma, barashaka kuzayishinga se. Nawe ba inyangamugayo mu buzima busanzwe. Uri umubyeyi, wihemukira abana. Abana ni imbuto, abana ni umugisha. Ejo n'ejo bundi ntubuze ikizabavamo. Babanire neza, bazakwibuke nk'umubyeyi. Uri umwana, uracyari muto, irinde ubuhemu. Nta handi hantu ubuhemu bugeza uretse koreka nyirabwo, uretse gukoza isoni nyirabwo, uretse guhindura nyirabwo ikivume. N'isomo twakuramo hano ni ukumenya neza ko umwanzi agucira akobo, Imana igucira akanzu. Umwanzi aragambana, umwanzi aragushuka, umwanzi ashaka kugushyira mu gihombo, umwanzi nta cyiza akwifuriza, umwanzi ashaka kuguhekura, umwanzi ashaka kukubuza epfo na ruguru, umwanzi ashaka kukubuza amajyo n'amazi. Ariko burya inyuma y'ibyo hari Imana ikureberera. Rimwe na rimwe byagiye binagaragara yuko bya bibazo, ya makuba, rwa rupfu umwanzi aba ashaka kugushyiramo, hari igihe birangira bimugarutse. Mwana muto, muntu mukuru ukurikiye uyu murongo wa YouTube ducishaho ibi biganiro, ni igihe cyawe cyo kumva, cyo gutega amatwi, cyo kumenya neza yuko iyo utumvishije ngo wumve inama, birashyira bikakugaruka. Ni ahacu rero ho kumenya neza ngo ntukijandike mu bibi. Ni ahaho kumenya ngo ntukijandike mu bibi, ntukihuze n'ikibi, kizibukire, kigendere kure. Ni ikizinga. Mera nk'umuntu wambaye umwambaro wera, kanzu nziza y'umweru. Wapfa kugenda wirukanka mu byenda uko wiboneye, gufata amaraso uko wiboneye, wakora mu makakama uko wiboneye, wakora mu irangi uko wiboneye? Zibukira ikibi, zibukira kugira nabi, ahubwo wihuze n'icyiza. Hanyuma inama ya nyuma twakora muri uyu mugani ni ukumenya ko igihano ni ngombwa muri sosiyete. Ahubwo rero umuntu agasigara atekereza ngo ni ubuhe buryo bw'igihano watangamo. Ariko igihugu kidahana cyorora amabi, cyorora ubugizi bwa nabi, cyorora akarengane, cyorora umuco wo kudahana. Niyo mpamvu rero, nk'uko twumvishe uyu mugani, mwumvishe ko birangiye uyu mubyeyi gito, tutakwita umubyeyi, wagambiriye guhekura umuryango, akikora mu nda yo kabura uko agira, mwabonye ko byarangiye bafashe umwanzuro wo kumubuza ubuzima nawe. Wowe ntabwo usabwa ngo uwaguhemukiye umukure mu mwuka, ntabwo usabwa ngo uwakwangirije ikintu nawe wangize iki, uwo ukomerekeje ijisho nawe ukomeretse irye. Oya. Ariko iyi si turimo ifite ubutabera. Hari inzego z'ibanze, hari inzego z'ubutabera, hari inzego z'umuryango, hari inzego z'aho usengera, bitewe n'aho ugukoshereje, icyo muhuriyemo n'aho aherereye. Gana inzego zibishinzwe zikurenganure, ariko ntukihanire. Uyu munsi amategeko tugenderaho mu Rwanda ya Repubulika y'u Rwanda abuza umunyarwanda wese kwihanira, kuko nicyo inzego zibereyeho. Zigane, hanyuma baguhe ubutabera. Ibi bintu rero byose tumaze kumva cyangwa se tuzagenda twumva ni imigani yakusanyijwe kandi yandikwa na Musenyeri Aloys Bigirumwami ahagana mu mwaka w'1971. Mukaba mwabigezwagaho na Biganza Bigaba Ituze, Indashyikirwa Rwema rwa Rukeratabara, Inkotanyi y'Iminega Rwagitinya, Imbonezamakuza rwa Bishema, Muganje w'Indekwe ya Nyirimigabo. Ndi Rubimbi rw'ibanze rwa Rutagwabira, ndi Inyundo inyonga abahinzi, ndi ishema ry'u Rwanda rwabize inkwaya rwa Bizabigwi, njye Biheko by'abatabazi. Ciao, naho utaha.